musore muri kubona aho ku ifoto akaba yitwa Mugisha Benjamin cyangwa se akaba azwi ku izina rya The Ben. Ubu ngubu akaba ari gukabukaba hafi imyaka 37. Umukobwa muri kubona aho ku ifoto we akaba yitwa Uwicyeza Pamela, akaba baraje no kurushingana rwose muri uyu mwaka w'2023, akaba aribwo baje gushinga urugo rwose. Ubu bakaba batuye muri Amerika. Hari byinshi byagiye bibavugwaho rero, hari ibintu ibihe byiza kuri wowe udukurikira buri munsi. Wowe ufata umwanya ukaduha umwanya wawe cyangwa se ukatiza amatwi kugira ngo dukomeze kugenda tubana nawe mu bintu bigiye bitandukanye. Nje nk'ibisanzwe kuba uri kunyumva akaba ari Dicampere, kandi nkaba nkugezaho rwose amakuru agiye atandukanye binyuze kuri channel ya Hakika Impa. Aba bantu rwose mugiye mubazi ku mbuga aho mugenda mukora hose cyangwa se aho mugenda mushakisha kuma YouTube cyangwa se ku bindi binyamakuru bigiye bitandukanye. Mu minsi yashize bagiye bakora ubukwe, bagenda bashingiranwa nk'uko bigiye bikunda kugenda bivugwa. Ngira ngo tutihuse, mbere na mbere tekaruka banza urebe iyo foto, banza witegereze neza. Ngira ngo mu rurimi rw'Ikinyarwanda iryo range cyangwa se iryo bara bagita ibara ry'iroza, benshi barizi ku bantu baba bafunze cyangwa se ku bantu baba bari mu gihome. Ese tuje kuvuga kubera iki aba bantu bagenda bambara irangi cyangwa se bagenda bambara ibara risa gutya? Ese ni ukubera iki baba biyogoshesheje igihe bagiye kwambara ibintu bigaragara nk'aho bisa n'ibara ry'iroza? Ese ni iki kiba kibyihishe inyuma? Wowe nkwibutsa gukora subscribe niba ari bwo bwa mbere ukurikiranye ibiganiro bya Hakika Impa. Ubundi nze tubive imuzingo. Ubundi uyu yitwa uwo musore muri kubona aho ku ifoto akaba yitwa Mugisha Benjamin cyangwa se akaba azwi ku izina rya The Ben. Ubu ngubu akaba ari gukabukaba hafi imyaka 37. Umukobwa muri kubona aho ku ifoto we akaba yitwa Uwicyeza Pamela, akaba baraje no kurushingana rwose muri uyu mwaka w'2023, akaba aribwo baje gushinga urugo rwose. Ubu bakaba batuye muri Amerika. Hari byinshi byagiye bibavugwaho rero, hari ibintu bigiye bitandukanye byagiye bigenda bibavugwaho ku mbuga nkoranyambaga zabo. Nyuma yuko bakoze ubukwe cyangwa se na mbere yaho bakundaga kwambara imyenda isa nk'aho ari iroze, ariko ibingo hari kimwe bijya bibibutsa mu buzima bwa ubwo The Ben yabaga
yahostinzwe cyangwa se yitabiriye ku maradiyo, bagendaga bamubaza bati ese kubera iki iri bara, kubera iki iri bara riri kuza hagati yawe n'uyu mukobwa cyangwa se n'uyu mukunzi wawe. Yagiye abisha, agenda abisha rwose, bigaragara ko amakuru kuyatanga rwose biri kure bitari hafi aho ngaho. Ni nako yagiye yandika ku rubuga rwe, ariko guteka mbere y'uko nibwo yagiye abazwa n'igitangazamakuru kinyarwanda .com, agenda agitangariza ati mu by'ukuri iri bara rivuze byinshi mu buzima bwanjye. Ndibuka neza ubwo nari ndi kwiga muri segonderi, nibwo umwe mu bantu b'inshuti zanjye yaje kugira gucya rwose arafungwa, ariko nk'uko gufungwa rwose byaje kugenda bimbabaza cyangwa se bigenda binkora ku mutima cyane. Ni nacyo gituma nahisemo kujya nambara imyenda imeze gutya rimwe na rimwe, kugira ngo nibura njye ngerageza kugenda mwibuka, cyangwa se njye ngerageza kugenda muha ka souvenir. Ni nako n'umutambukanyi we nawe agenda abigenza mu rwego rwo kugira ngo rwose bibuke iyo nshuti yabo yagiye ifungwa cyangwa se yagiye izizwa ibyaha yakoze. Yakomeje agenda avuga ati kandi agomba no kwiyogoshesha kugira ngo murabizi abantu baba muri biriya byumba akenshi baba baragiye babakuraho imisatsi kugira ngo isuku yabo ijye iborohera, bitewe n'uko gukora isuku ku muntu uri muri gereza biramworohera iyo adafite umusatsi. Niyo mpamvu rero nk'umuryango wa Ben na Pamela bifuje kujya bazirikana iyo nshuti yabo nk'ubwo buryo, bakagenda bambara amabara ameze atyo, bakagenda bambara ibara ry'icyatsi ry'iroza by'umwihariko. Nagira ngo ariko nanone rwose nimba uri kureba neza teka rugo ongera rwose urebe ukuntu baba baberewe. Uyu nguyu rwose twibutsa ko ari n'umuco mwiza rwose wo kugira gutya, ukibuka cyangwa se ukazirikana inshuti zawe, kuko bigenda byerekana ubumuntu cyangwa se bigenda byerekana humanity. Komeza gukurikira ibiganiro tugenda tukugeza hano kuri Hakika Empire, nta handi wakura amakuru agezweho uretse aha kuri Hakika Empire na Teacher Mpero. Rwose aba ari maso, inkuru za mbere nanga uzikura.